Nongeye kugusuza we muvandimwe ukunda ibyigisho byo kwitungira amagara mazima nkuko mubyibuka ubushize twatangiye uruhererekane rw'ibyigisho bigufiya bifite umutwe uvuga ngo kosora tuzagenda dukosora ibintu dukora nabi ese uyu munsi turakosora iki nkuko nabibamenyereje kubera dufite abantu bafite ubumuga bwo kutumva ibyigisho byacu tubishyira mu mashusho kugira ngo nabo babashe gusoma kandi bakurikire icyigisho cy'uyu munsi rero gifite umutwe uvuga ngo kosora amahitamo yawe mu mirire muracyari kumwe n'umuvandimwe wanyu pharmacist Viera ugiye kukibagezaho itegeko rya mbere tujye kurabira hamwe amategeko atanu dushobora kugenderaho kugira ngo duhitemo neza ibyo dukwiye gufungura itegeko rya mbere rijyanye n'ingano y'ibyo dufungura ibyo dufungura byagakwiye gukora iki byagakwiye gufasha umubiri mu mirimo ukora buri munsi iyo mirimo se ni iyihe hari nk'umurimo wo gukura ku bagikura hari kubyara hari akazi dukora buri munsi hari imitekerereze ubwonko nabwo bukeneye ibyo bita ibivumbikiro cyangwa energy kugira ngo ubashe gukora dukeneye kugira ibiro bijyanye n'uko tureshya ibiro bijyanye n'uko tungana ikindi ibyo byo bidahagira usanga iyo mirimo yose igwingira iyo mirimo yose ihazaharira hanyuma ntibashe gukorwa neza n'umubiri icyabaje ariko nuko abantu iyo bafite ibihagije nk'uko bijya bigaragara usanga barengeje ingano y'ibikenewe n'umubiri ugasanga bagize wa mubyibuho ukabije ku buryo byamaze kuba ikibazo gikomeye bituma n'indwara zitandura nyinshi nka diabete hypertension za kanseri ziyongera cyane kubera ibyo biro birenze by'umurengera icyo kintu tugikosore itegeko rya kabiri ni itegeko ry'ubwiza bw'ibyo dufungura cyangwa icyo twakwita kalite usanga nk'aho kujya ngo turye wa muceri witwa brown rice cyangwa whole rice umwe uri ugifite intungamubiri zose duhitamo wa muceri w'umweru usa neza twumva uryoshye nyamara wataye intungamubiri ubwiza bw'uwo muceri ni uboneka muri bya biribwa cyangwa muri wa muceri utacishijwe mu ruganda iyo tubicishije mu ruganda ziriya ntungamubiri zikavaho biba byangiritse ni byiza rero ko mu byo turya habamo ibyongera imbaraga bitanyujijwe mu ruganda ibyo turya bigomba kubamo amavitamine aturinda indwara amavitamine adufasha afasha umubiri mu bintu bitandukanye ikindi hagomba kubamo ibyubaka umubiri amaproteyine ikindi hagomba kubamo ibinure bya byiza dukoresheje bya binure bikomoka ku matungo twirinze bya binure bikomoka ku matungo aho tugakoresha ibinure bikomoka ku bimera kuko biriya bikomoka ku matungo usanga byongera ibyago byo kurwara za ndwara zitandura cyane cyane indwara z'urwungano nyamaraso cardiovascular diseases bikaba rero byatuma umuntu arwara agira ibyo bibazo kubera akoresheje cyane ya mavuta mabi rero nubwo amavuta akenewe ariko akenewe ku rugero ruto cyane dukwiye kandi kunywa amazi ugafata ibiro byawe ukagabanya 30 ukamenya kantite cyangwa ingano y'amazi ukwiye kunywa nk'ubu nkawe niba ufite ibiro 60 gabanya 30 ukwiye litiro ebyiri buri munsi ese itegeko rya gatatu ni irihe itegeko rya gatatu mbere y'uko turireba reka tubanze turebe nk'iyi shusho itwereka ko dukwiye kurya ibinyampeke byuzuye bitanyujijwe mu ruganda cyangwa bigifite bya bikatsi ariko ugasanga nk'ibi za proteine zizubaka umubiri ugasanga turi gufata biriya bikomoka ku matungo cyane kandi no mu biriya bikomoka ku bimera dufite proteine nyinshi zihagije ugasanga ifunguro ryacu imboga n'imbuto ntabwo ari byo bifashe igice kinini kandi byagombaga gufata igice kinini none se itegeko rya gatatu twashingiraho duhitamo ibyo dukwiye kurya ni irihe ni itegeko ry'urugero rukwiriye cyangwa balance
yango indyo turya ibe iri ifite buri ntungamubiri zifite umugabane wazo ukwiriye nabyo tugomba kubiha agaciro cyane tukamenya tuti niba tufashe ibitera imbaraga ibyo bita carbs cyangwa carbohydrates iyo niba tubifashe tukamenya nibyo bigize igice kinini cy'ifunguro ryacu hagati ya 55 kugera kuri 75 ku ijana by'iryo funguro ni hagati y'amagarama 225 kugera kuri 325 buri munsi turi kuvuga nko ku rugero rw'umuntu uringaniye ugomba kufungura karori 200 ku munsi ubwo ni hagati ya karori 100 na karori 500 ibinure dukwiye gufata ibinure bike cyane ubundi twagombye gufata ibinure biri munsi 10% cyangwa biraho hasi kuko uko ibinure biba byinshi niko bya byago byiyongera siri tu cyane cyane ku bantu bakora akazi ko kwicara hamwe badakora ka kazi k'imbaraga ugasanga ibinure byabaye byinshi dukeneye ibinure ariko tubikeneye ku rugero ruto dukeneye ibyubaka umubiri iyo wamaze gukura ukenera ibyubaka umubiri biri hagati y'10% na 15%. Ibi bintu bishobora guhinduka bikurikije n'imyaka urimo kuko nk'abana bato cyangwa abagore batwite bajya bakenera ibyubaka umubiri kurushaho ibyo rero turaza kubibona muri iri tegeko ko bigomba gukurikiza n'uwo tubihaye wari we itegeko rya kane mbere yo kurigeraho tubanze turebe ino mbonerahamwe iyo bita piramide iyi piramide ntabwo ari ikintu kidahinduka kuko ishobora kugenda ihinduka ikurikije n'imirire y'umuntu nkaha urabona ko ushobora kubonamo ibiribwa nk'inyama ibiribwa nk'amagi ariko ubundi twabwiraga abantu kurya ibintu bikomoka ku bimera gusa ariko niyo mpamvu uzagenda ukabona iyindi piramide idasa nk'iyi ariko zose icyo zikwiye guhuriraho ni uko izi carbohydrates cyangwa ibi bitera imbaraga ari byo bigize igice kinini ni uko biriya byubaka umubiri bikenewe ku rugero ruto ariko uzasanga dufungura ugasanga umuntu ashyizeho ibiryo byinshi byinshi by'amaproteyine ugasanga ashyizeho inyama yongeyeho amafi yongeyeho amagi yongeyeho ibintu byose ugasanga bya bintu byubaka umubiri bya proteyine bibaye byinshi kurusha ibikenewe ukazasanga noneho umuntu agize n'ibibazo by'impyiko cyangwa byo mu mavi byo bita gute ugasanga ibintu bibaye nabi kandi ari we ubyiteye itegeko rya kane rero ni itegeko ry'ibikwiriye umuntu kuko turatandukanye ushobora kuba uri umwana cyangwa uri umusaza cyangwa ungana gute imyaka ni ikintu cyo gituma ifunguro rihinduka ibiro ufite ushobora kuba ufite ibiro byinshi ushaka kugira bike ufite bike ushaka kugira byinshi iryo gihe amafunguro uzasanga atandukanye akazi ukora niba ukora akazi ko kwicira hamwe n'undi agakora akazi k'imbaraga ayo mafunguro ntiyagombye kubasa kandi n'ubuzima ufite niba urwaye indwara runaka hari ibyo ugomba kurya niba urwaye utarwaye hari ibyo ugomba kurya ibyo byose bigenda bihinduka iryo tegeko naryo rishyirwa mu bikorwa turebye nk'urugero nk'uyu ni umwana afite ibyo akwiye kurya abantu bakuru bafite ibyo bakwiye kurya umugore wonsa afite ibyo akwiye kurya umukarani n'umuntu ukora mu biro ntabwo bazarya ibingana ubwo rero icyo kintu iryo tegeko yo kureba ibikwiriye umuntu cyangwa adequacy cyangwa kubyadapta ku byo akora cyangwa kuko ameze ni itegeko ry'ingenzi cyane itegeko dushorejeho ariko ry'ingenzi naryo ni itegeko ryo kwirinda ibyangiza umubiri uzasanga abantu banywa inzoga banywa itabi banywa ibiyobyabwenge barya ibiribwa byo mu nganda ugasanga rwose ni ibintu byangije umubiri wabo icyo gerere itegeko ritubwira ngo twirinde ibintu byangiza umubiri twirinde ibintu biri butere ikibazo umubiri wacu muvandimwe aya ni amategeko tukwiye kujya dutekerezaho igihe dushaka guhitamo ibyo dukwiye kurya ese imibiri yacu tuyihe ibiyangiza cyangwa tuyihe ibiyubaka tuyihe
ibituma tugira amagara mazima kugeza ubuta twongeye guhura imana ibarinde kandi baho umugisha mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu pharmacist Viera naho ubutaha